Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Yesu, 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 Hallelujah, Yesu, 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 arakiza, arakiza, Yesu arakiza, arakiza, Yesu arakiza, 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 Yesu ni muzima, ni muzima, ni muzima, haleluya, ni muzima, Yesu ni muzima, ni muzima, ni muzima, Yesu, Yesu uri muzima. Haleluya, haleluya. Reka dusome Danieli igice cya 3 murongo wa 16 turagera ku wa 18. Haravuga ngo Saduraka na Meshaki na Abedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo, niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko atari wowe, umenye ko tutari bukorera imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Saduraka, Meshaki na Abedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo, niba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana yawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Amen. Imana ishimwe. Akunze aba bantu guhamya. Saduraka na Meshaki na Abedenego bashakaga ko bajya kuramya igishushanyo, ariko baravuga, uyu murongo wa 17 wanejeje, avuga ngo niba ari ibyo Imana yacu dukorera, baramushubije, ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Amen. Reka dusenge iki gitondo dushimira Imana kubw'umunsi duhaye, ubuntu bwo kubaho butangwa n'Imana. Nitumara gusenga dushima Imana, ubwira Imana ngo Mana, narindi hano Mwana, nkiza. Iyakije Saduraka na Abedenego uyu muriro, itanura ry'umuriro, bakavamo ngo nta n'umwotsi ubanukaho, ari bazima. Igukize nawe umuriro wose wari uri gucamo, umuriro bagutayemo, Imana iwugukiza. Itanura wari uri gucamo rigurumana, Imana irizimye irigukize. Haleluya. Iridukure mu bikureho mu izina rya Yesu, kuko Yesu niwe mukiza. Haleluya. Kandi izadukiza n'amaboko yawe Nyagasani. Amaboko atarayimana yaradufashe, aya maboko uhereye uyu munsi aturekure mu izina rya Yesu Kristo wazutse. Amaboko y'abagome, amaboko kabuza, amaboko yose yaragufashe.
icyari kigufashe kirekure mu izina rya Yesu. Haleluya, kirekure kivemo. Uwiteka, iki ni igihe cyo gusaba. Saba Imana, bwira Imana ngo Mana, wowe ubasha gukora, wowe ubasha gukiza, nkiza. Iki ni igihe uri gukiza, iki ni igihe uri gutabara, nkiza. Nkiza umpe ubutabazi bwawe, nkiza undengere, nkiza ungaruke ahangaha, nkiza. Haleluya, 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 haleluya. Umwami yamamare, umwami yamamare, umwami yamamare. Hari igihe umuntu aca mu bintu akabona neza ni nk'itanura. Hari igihe umuntu aca mu bintu neza akagira ngo umva bumwakiyeho. Ariko hari Yesu, hari Yesu uzimya ibyatsi, hari Yesu, hari Yesu. Haleluya, hari Yesu usukamo amaraso ye tugatambuka, hari Yesu tubohora, hari Yesu tuvura, hari Yesu ugira neza. Wibuke isezerano akatugarukaho. Iki gitondo ubwire Yesu ngo Yesu, nkiriza abanjye. Amaboko yari yarafashe umuryango wawe awurekure. Amaboko yari yarafashe ibyawe arekure. Amaboko y'abandi bantu batava ku mwuka w'Imana, ibitava ku mwuka w'Imana biturekure iki gitondo, biturekure uyu mwanya, uyu munsi, izi saha birekure. Au nom de Jésus. Mwami Yesu, duhagaze imbere yawe, twaragukurikiye nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu, ariko turasenze Mwami ngo udukize. Turagusabye muri uku kwezi ko gusaba iki gitondo, ntacyo tukugaya. Waduhaye umunsi mwiza ku buntu, watugiriye neza ku buntu, turiho kubw'ubuntu. Ariko Mwami, hari icyo dusaba kubw'uyu munsi, hari icyo dusaba muri ibi bihe, hari icyo dusaba kuri iyi tariki, hari icyo dusaba kuri iyi saha. Mwami, turagusaba, haleluya, ngo dukize. Dukize kandi dukizanye n'ibyacu, dukize kandi utugarukeho, dukize kandi uturengere, dukize kandi udusubize, dukize kandi utwiyereke, dukize kandi tukumve, dukize, dukize, dukize. Haleluya, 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 haleluya. Gira ubuntu, gira ubutware. Dukize, dukize Mwami, dukize. Haleluya. Dukirize imitima, dukirize imibiri, dukirize bene wacu, dukirize Yesu ngo, dukirize abana, dukirize abo dusengana, dukize. Ngibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro. Hari abari bageze mu itanura ry'umuriro bakize, hari abari bakiri gushakisha bakize. Iki ni igihe cyo kudukiza. Turagusabye ngo dukize mu izina rya Yesu. Ibyari imiriro yakaga mu buzima bwacu izime, izime burundu, izime, izime mu izina rya Yesu. Byari byaragurumanye bizime, birangire, kuko uri Imana wowe ukiza ikarangiza byose. Haleluya. Ugirire neza Mwami, utugirire neza Mwami, mu izina rya Yesu. Ndasenze Mwami, amaboko yose atava kuri wowe aturekure. Twaraduye ngo aturekure mu izina rya Yesu. Arekure intambwe zacu, arekure ibyacu, arekure imigisha yacu, arekure amasezerano yacu. Amaboko yose yari yarafatira, yari yaragundiriye, yari yaratuboshye, yari aturize. Buri bwoko bwose bw'amaboko yari adufashe mu mubare wayo yose, mu izina rya Yesu. Aveho, aveho. Turagusabye Yesu ngo aya maboko aturekure burundu, aturekure burundu, ntazongere kutuboha no kudufata. Mu izina rya Yesu turakoze Mwami. Singizwa ni wowe Mana, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe none n'iteka ryose, Yesu Kristo. Amen, amen. Shalom, shalom. Niba ari ubwa mbere ukore subscribe, kandi niba nanone ukurikira hano amasengesho ya mu gitondo, ujye ukagusangiza n'abandi, ukore like na comment. Shalom. Yesu abagirire neza, umunsi mwiza.